Kano karirimbo se? Kameze neza, mwana we. Cyakoze. None iyi se? Shoot bakoze, uyu muntu ararenze. Cyane kabisa. Wamubonye? Mbega noneho umukobwa urimo viye. Wallahi dore baranampamagaye viye. Yo G! Bimeze bite ariko, Haruni? Igiprote? Yesu! Nakaye nawe sinzagukumbura. Jesus is Yewe! Uyu munsi se man? Cyanciye muri humye. Murabure man, wamenye ubufu. Reka mbe mbanze nshyiremo shayi ikirato nze nkwereke. Tukate! Yesu! Dusondeshe ibyana, ubundi tunywe ka kantu. Jesus is Lord! Akaji ko mu mama. What? Ako ngako njye ntabwo nakakuburira. Ndaje sha, ndaje. Mwese ugiye he, mwana we? Biba byari viye, wallahi viye. Uretse gato yamaze mbanza niko zana hepfo gato mukaya nkubita akareta gato mpite mugwaho. Hari Banguke. Heza wana viye. Ndaje wana, ndaje, ndaje. Kangiye kwisundira. Ase nk'umwana wanjye kuko nk'ubu ngubu aba agiye he ko? Umwana wanjye baranze baramura yego. Nta kundi nyine ubwo. None se kwa njye wamwibyariye? Yewe gafiye. Yewe gafiye. Yewe gafiye. Mbega ibyishimo, si umure mu mupira. Bibe ibyishimo. Mfite ibyishimo viye. Hari idemu ryanjye. Mukaya tugiye kujyana hariya iwabo. Iri home. Ariko ako gataye mu gutwi. Nabyumvishe. Rero ubu ngubu aka kanya nta bintu byo kuvuga ngo umwana wanjye, ngo bya bindi, ngo uvuye, ngo uvuye, ngo uvuye. Njye ngibyo njye ntabwo njye kubimbwira. Aya mahirwe nyarasa do byaba ari faute viye, ahubwo ngiye kamwereka. Ahubwo mbaza ngo tugiye kujyana he? Ko mbona se mwana wanjye byakujabutse ugiye. Urabura kwishima ngo umuhungu wawe agiye kunzanira umukazana, none wowe ngo byajabutse, ngo byanjabutse. Ase viye, urukweto rurahanaguye, ikote rirahanaguye, kositimu irahanaguye. Uwo mukobwa ugiye uri gushaka ni uwa? Uwo mukobwa ni umunyarwanda. Waheze? Hano mu Rwanda. Njyewe sinabikora kujya kwirirwa nshaka abasenega. Wabonye ukuntu bameze, bizina papa we ko numvisha ari ibintu bizina by'iburayira, ariko no hariya iyo mirambo muri wa manyu Nyamirambo nyani ryose viye. Bande nyine uwo mukobwa se? Uwo mukobwa njye, ariko viye, uwo mukobwa ni mwiza, urumva agiye ukimureba na do njye ndavugisha ukuri, nawe urahita umushegera. Oya, nta kibazo, si umwana wakunze? Njye namukunze ahubwo. Reka njye Rwose. kureba uwo mukobwa wakunze. Si wumva? Ndashaka kumureba. Si wumva se ubwo? Ahubwo se viye, wowe ntabwo ukeneye umukazana? Ndamukeneye rwose. Abuzukuru ntabwo ukeneye? Umaze gukura, reka nze. Aho ni inzu rero viye, shoka amashati viye, shyiramo vuba vuba. Uko bimeze. Aka gashati reka nkambare rwose, twakira abakwe rwose. Ni keza, karakubereye cyane. Ubu tugiye kubona umukwe. Abo bakwe barahagera cyane? Bagiye kuhagera mu kanya gato cyane. Tugiye kubona umukwe, natwe tubabaye abantu bakuru twakuze. Cyane rwose. Bimeze bite genge? Iryo demu ryacu risa riri hera. Tugende se ahubwo aya masaha? Se ntabwo nkuru zina. Banza mwinjire, ngewe banza. Heviye, dore rero, dore aha ngaha tuje gushimira umukobwa. Umukazana wawe ngo bimeze bite? Ese amasaha dore uyu musoko yari ari kwanga kutumva. Ahubwo mwebwe muragenzwa n'iki? Mubanza mu Ese ntabwo bakubwira muravayo mukajya? Dore rero uyu viye, dore ngo uyu nguyu ngo ni wa muzamu wabo, abazamu b'iki gihe namwe. Ni n'umuzamu akaba ari no gutera. Twe tuje gushitura uwo mwana wacu. Mushitura se, mushitura ubu? Mwese nta mukobwa wanyu uri buze. Kase mwere mwabaye. Mwe muravayo mukajya wundi. Bikora vuba vuba buri kanya. Basi wewe buretse gato, wewe burishije gato, mbone tujye muri. Wenda bizi wowe ntunakenzwa na kamwe, ubundi niyo ntanabemera haragira uwibeshya urabona. Kandi nyumvira nawe. Asirika agenda agenda. Nyumvira, nyumvira. Njye namwe turara. Iyo mico yinzu koko. Umwana wanjye yobe ukuntu yitonda se. Ubundi se uri Green Hills usubiza. Wese ubwa mbere. Njye nize Green Hills, niga za hehe APR Rwungara, twiga bakica batwigisha imico. Bazajya guhindura mwana we iryo shuri uhora ari. Salama genge. Bimeze bite? Data bambyaye, ndabona hari abashyitsi batugendereye barenze ingoyi zanjye, wahaguruka ukajya bakira mu byaro byabo. Nuko shambaje kuba umuntu umwe usigaye uzi no kumenya abashyitsi bakurenze ingoyi ukabamarira ngo mbakire. Ati muraho, muraho. Muraho. Amakuru ki? Ni meza. Ati ni karibu mwicare, karibu mwicare, muraho, muraho. Turabasaza. Muraho neza. Yego ababyeyi. Karibu ni mwicare. Murakoze. Simbuka uzane udutebe hariya mu gikari. Iyi ntebe niyo mwazihorera, dore tugiye guhita tugenda, ntabwo ari ibintu biratinda. Umuhungu wanjye yabengutse umukobwa wanyu, twari tuje nyine ngo twihuze nk'umuryango. Nuko ese wa musaza, mu rugo rwanjye ko mfite abakobwa benshi, ndamenya umuhungu wawe yarabengutse uyu mukobwa? Mfite ba mukobwa 100, ba mutungo. Aha ukigeze aho ngaho, alo umuhungu wanjye, ngwino wihuse, si uko aragukeneye. Navuga ngo ntukomeze kujarajara aha ngaha, nari nakubujije ko wenda bizi ntugenzwa na kamwe. Ese ngaya cunga ibintu byawe neza, birebe neza. Ubundi abantu nk'ayo baba bakwiye gukubita. Akasema. Bose nari nakubujije. Bareka mwaho. Salama vye. Nuko se usuhuza papa wawe. Akasana abaviye b'iki gihe, peace isobanura iki? Bisobanuye iki se? Bisobanura amahoro nk'abantu b'amagenge. Ati salama musa. Rero abaviye nk'aho ngaho rero mwamwe si ubundi mwe. Mwihangane. Eh. Waba ugiye gatoya se ko ndaza kukuvugisha mu kanya? Asemukanya shave kabisa nawe rero. Oya. Ntukanyundaburiza mbere y'umu. Uhagaze aho hafi, ndaje mubwire mwana wanjye wirakara. Rero mutwihanganire, urabona ko umwana wacu nyine ibintu ari kwikora ntabwo ari byiza imbere y'ababyeyi. Yakubabariye rwose, kuko n'ubundi tutuye duhana inka n'abageni, gusa nyine ni ugushaka uburyo uriya muhungu wawe umujyana mu itorero. Okay, murakoze, murakoze, nta kibazo, uko bimeze. Ese mwayama. Urashaka amanganiza na mbanze nkubarire. Ariko noneho. Umumeri. Sawa sawa, Ghost Ghost wabyatu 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 wabyatu. Ngira cha. Eh. Hano twakiriye. Ntabwo muri iyi minsi ngo sha bafite inkuru nziza, muri iyi minsi mugomba kunzira muri cya kirori. Kizaba Shakira sha. Kugikoresha gusa. Ntacyo twikoza amazi. Yaguhaye zero. Nice, nice, nice. Biyarumirizi mwabirwe kamanza ngende gashitu amazi basiyanywa jibu Yarakotoye. Ala chéri, bimeze bite ko nagutegereje nkaba nakuvuze hahandi nyine twari twavuze ko turi buhure, nahageze, uri hehe ko nakubona? Banguka ndagutegereje, banguka ndashaka no kugenda dore burije. Wow chéri, nari ngukumbuye shana neza se wanjuje. Usigaye wambara neza gutya n'ubu. Ubu se nambaye neza kukurusha? Sha oya, wambeshe nese. Ariko nta kibazo, ntacyo bitwaye. Twicara, ntumbwire ko ugiye guhita ugenda. Ego, kurabona ko utigeze amasaha yanjye. Akushe nawe urimo urandya. Ntayagenda nawe. Ndetse kuki utambwiye? Gute se? Reba amasaha yose mama aje ngutegereje hano none. Ubu se natinze koko? Watinze byawe. Akantu uzaniye kanini. Ntabwo nabyumva neza, wari uje kundatira imyenda ntabwo mbikeneye. Ako se genga we niwe waje gushitura amazi watubwiraga. Ako se aya mazi se andutira umukunzi. We byatubwiye n'ubu naberekaga nyine hariya nababwiraga. Nyine nahaguruka nankubite na cya kintu cy'igihobe. Igiki? Igihobe. Igiki? Igihobe. Igihobe? Igihobe nyine. Shane mba uko muvuga muzabyihore. Agira ute ngaguhe? Akirwengera amajije kwigira ikigoryi kuva ryamenya ntiyivutse. Wari wongera itonde ngo urabure. Ako mani nanjye ndabiyamye ngende. Tangiye kuba ikigoryi. Ikigoryi imana. Nimba ari uko muvuga muzabyihore.